Nongeye kugusuhuza kandi nkwikaze wowe udukurikiye kano kanya. Uyu ni umwanya tugarutse kugira ngo tuvugeho gatoya kuri no token ndetse na network ya Neptune NT network. Iyi ni airdrop nziza cyane, navuga ngo niba uri umuntu ukurikira ibintu bya crypto, iyi airdrop wagakwiye kuba nawe uri kuyibikaho. Iyi airdrop nziza kandi igezweho, nakubwira ngo nawe ufite kuyibikaho. Reka tuyirebeho byinshi bigendanye n'uburyo ushobora kuyikoresha. Aha ngaha mpereye ni kuri white paper yayo, urabona hano hejuru dufite Neptune NT network white paper version 1.0. muri content white paper dufitemo ibintu bitandukanye. Icya mbere ni industry of the project background, ikindi ni token model, ikindi tukagira industry ecosystem ecology, tukagira background of the founder of NT token, tukagiramo governance institution, tukaza kugira icya gatandatu aricyo token economics, tukagira roadmap ndetse na disclaimer. Ibi byose ni ibintu dushobora kureba muri no white paper, ariko bitewe n'igihe turi bukoreshe ntabwo byose turi bubinyuremo, ahubwo wenda ni ukuyikwereka. Tukaba twagusharinga link muri description, ukaza kurebamo byinshi byihariye. Wenda turasomaho gatoya kuri no firewood, ino firewood, wenda dushobora gusomaho gatoya ukumva ibyo ari byo. Baratubwira ngo NT token is token that exists in web 3 system. Iyi ni token iboneka muri web 3 system, nayo turaza kubona icyo ari cyo, ariko tuyise dufatira hano. Urabona ko ari next generation of the internet, aho aba ari wowe wenyine, wowe uninze cyangwa ufite uburenganzira ku mitungo yawe, kuri buri kimwe cyose cyawe hano. Uburenganzira bwose aba ari ubwawe, akaba ari nayo rero itanga na airdrop binyuze kuri NT cyangwa token. Reka tuyite token, ariyo NT token. Turabona ko hano harimo byane byose twavugaga, ingingo esheshatu zose zirindwi. Tukaza kureba NT token model, ariko byose uraza kubireba step by step tunabikora. Ibi byose ni ibintu ushobora kureba, industrial ecology, tugakomeza kugera hanyuma kuri disclaimer. Turebye gato kuri roadmap, dufite phase, iyi ni ya mbere, ya kabiri, gatatu, kane, gatanu, tugakomeza phase ya gatandatu, karindwi, ndetse na phase ya munani, ari izarangira mu kwa kabiri. Urabona ko ni muri February 2026, Neptune perfected all functions and NT tokens covered in the world. Urabona ko afite proje ndende nabo, ndetse ibintu bikomeje kumera neza cyane. Urabona ko turimo turasatira phase ya gatanu yo mu kwa mbere 2024. Navuga ko turi mu ya gatatu yo muri November 2023, aho bavuga ko Neptune network will promote the insurance and partnership mechanism of NT token. Ibyo tuzabisoma neza dutuje, ariko kugira ngo basi nawe wiyibitseho dukomeze gukurikirana amakuru, reka nkwereka ushobora kunyura. Hari link iri muri description, ushobora kuyinyuraho ikaza kukugeza, link inyuma kuyikoraho iraza kukugeza hano. Urahitamo kuri Android kuyifata uyidownloadingiye ha, cyangwa se ukayidownloadinga binyuze kuri Play Store. Aha ni naho twanyuze hano hejuru tujya kuyureba white paper. Uko wakoze hano urahita ubonamo ibintu bitandukanye: ecosystem, application, token details, team, roadmap, white paper ndetse na Telegram. Ushobora no kujoininga Telegram account ukajya ubona updates zose, nayo wenda dushobora kuza kuyireba. Ndetse kuri website hano ushobora guhindura ururimi ukareba ibyari, ukareba ibintu byinshi bigiye biriho. Ushobora kujya kuri Telegram account cyangwa se unyuze hano ukajya kuri homepage. Reka mbanze nkore hano downloading application binyuze kuri Google Play Store. Urabona ko ni application iri serie, application ishobora no kuboneka kuri Google Play Store. Nubwo mbona wagira ngo wenda connection ishobora kuba ifite ikibazo. Reka nigarukire mpitemo Android. Yes, ndabona aho byibura bishobora kwihuta.
Nana ko ntago ari application nini mu bigaragara. Application ifite MB 5 n'ibice 192 ntago ari application nini. Uta downloadinga cyangwa uta waburira storage muri telefone ukayishyiramo. Wamara kuyishyiramo turaza kureba nibindi byose bikenewe bijyanye nayo. Mugiye dutegereje ho gato ya kugira ngo application ijyemo neza imare kuba download. Nyuma yo kuba yajyamo ndaza kuyikorera installation ndakoraho nkore install. Nabyo ntabwo ari ibintu bigorana, wabonye ko ari aka application gatoya rwose. Urabona ko yamaze kuba installed, nkoze open. Nda creating a wallet. Hano barambwira ngo nkoreho kugira ngo mbone private key. Ngizo zabonetse verification code nandikamo izi ngizi ziri hano. Nizo nza nkandikamo hano. Hano kirimo password ndetse nyisubizemo. Maze kubishyiramo ndakora create. Ndaza gukora copy kugira ngo ntaza kuzibura. Hano kwambwiye ko copy yabaye successful, hanyuma nkore next. Hano ndaza gushyiramo izo private keys zanjye, ubundi nshyiremo na wallet address. Nyuma kubishyiramo mpite nkora import. Nyuma yo kubikora rero urabona mise mpingu kano kuri wallet. Ndacyafitemo zero ariko ndaje nkwereke n'uburyo uri bushyiremo rebinding ho wallet, uri bubinding yo code. Ukaza kubona token za NT token. Ubona hano ndacyafiteho zero ndetse na ndacyafiteho zero ariko nshobora kubininga wallet nkabasha kubona izindi tokens ndetse zifite agaciro. Reka rero dukomeze nkwereke uko uri bubigenze. Tugiye kuza hano hasi handitse mi, handitse mai, hanyuma tuza hano kuri my team. Kuri invite friends, hanyuma nze gupestingamo code uri buyisange muri description, hanyuma hori bind. Yes, nyuma yo kubikora rero, nyuma yo kubindinga, urabona yuko mise nakira amadolari 500. Ahwanye na NT 5000. Uze ngo NT 5000 kugeza ubu biracyara amadolari 500. Nawe rero ushatse wahita ureba kode nashyize muri description y'iyi video, nawe ukabasha kuba wahita claiminga aya madolari 500. Biracyari ubuntu. Tuzakora n'indi video igaragaza uburyo ushobora kubikuza zino NT mu gihe byamaze gukunda. Hano dufite na social media, ushobora gufollowinga kuri Twitter, ushobora gufollowinga kuri Telegram, ushobora gufollowinga kuri YouTube. Urabona ko ushobora kugenda ukufollowinga kumenya amakuru yose ahagije. Ndetse hano ushobora no kugenda ubona inyungu mu gihe wa joining the Telegram account, aricyo twakwita DeFi Income. Ugomba kuza ugakora yarankweretse ukajoininga Telegram account. Hano urabona ko ari Telegram account inafite umubare mwinshi w'abantu bayifollowinga 37,000, bigaragaza ko ari ibintu biri seriye. Bintu baniyitirira, urabona ko ari ibintu bimaze kugira izina rimeze neza. Hano rero urabona ko ari ibintu mu bigaragara byizewe kandi biri seriye. Tuzajya dukomeza tuba updatinge turebe ko twabasha kubona no zino token, kandi nk'uko mubibona urabona ko ari token ifite gahunda. Ndagushimiye rero wabashije gukurikirana ino video ndetse nawe wabashije kugerageza iyi token. Turagushimiye kandi tuzakomeza no kureba updates zijyanye n'iyi token. Mwari muri gukurikirana Robert kuri Star Technology.
naho butaha mu zindi video.